Buja, ibyo urimo ni ibiki? Ngo ugiye gushootinga video? Yo mamere, ubu twageraho tugiye gushootinga video mwabera. Uzi yuko wanasaze gasiko? Dore sha, muri kunywa n'amatabi. Uzi ko uri gisaza wowe se wowe? Mwarahindutse sha. Uzi ko musigaye mwarahindutse? Ariko sha, we turagufunga, wenda guhamagariza. Mwarahindutse muragaze. Ariko mfunga nkande? Mwe mwarahindutse mwana. Sha, wowe uri umucomyi original, ndagasa. Mwe mwarahindutse. Uzi yuko iyo ari umuco. Yewe yewe yewe, sha muraba Ameze gutya gasiko. Kanze mpamagara umuntu bita Uburyo bakanwangaho. Yeah. Ah. Sha mwebwe uyu warabizi noneho kurusha bose. Uyu we yaranahindutse. Yewe yewe yewe. Ntabwo ari wa wundi, uyu we yaranahindutse rwose. Lunettes wazambaye gute ubwo? Lunettes, izi lunettes zarampinduka. Wazambaye mu kigande se? Yazambaye amaze Nazo zarahindutse. Yazambaye amaze gusinda zitazihinduka. Mbega ba basore banjye we, bite byawe? Bagita cyacunga. Uri kwirira umunyenga. Twajya muri shoot sha. Aja, ubu waje muri shoot, mbona uri kwirira umunyenga ku igare. Uranicunga digi wacu, dore cya kita cyacunga digi, ubu tugiye muri shoot. Aya ntabwo ari cunga.